Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Ndabasuje cyane inshuti bakunzi b'icyaneho Icyerekezo TV, ndabibutsa ko hanga hari muri hake muho wasanga ibiganiro bicukumbe kandi binogeye amatwi. Si ibyo gusa, ahubwo hano hari n'izindi nyungu zitandukanye ushobora kugenda uhakura, cyane cyane ubumenyi, dore ko nabwo buri mu by'ingenzi bikenewe muri iki kinyejana turimo cya 21. Njye kuri mikro ndi Nsabimana Louis Bertrand, mbahaye ikaze mu tuntu n'utundi. Ntibisanzwe, burya ngo gahugu muca kandi wako. Twihuse cyane ko ikiganiro cyacu tugihere ku nkuru itangaje intego ihera hakurya y'amazi mu cyaro cyitwa Jawukanda, aho ni mu gihugu cy'Ubuhinde. Umwangavu w'imyaka 18 ukomoka mu majyepfo y'iki gihugu cy'Ubuhinde witwa Mangiri Mundau yashyingiranywe n'imbwa yitwa Sher mu birori by'akataraboneka. Mu by'ukuri uyu mwana w'umukobwa ngo ntiyigeze akandagira mu ishuri, ariko nanone si cyo cyatumye ahitamo gushyingiranwa n'iyi mbwa y'inzererezi umusego utagiriye utaha. Ubu bukwe bwateguwe n'abasheshakanguye mu cyaro bunitabirwa n'abashyitsi basaga 70. Ba nyiri kubutegura bavuga ko umukobwa yari afite ikibazo cy'imyuka mibi yamujujubije, ngo yamuteraga kugira amahirwe make mu buzima bwe, ku buryo ngo ubwo yari kuzarongorwa byari kuzatuma umuryango ucika n'abaturanyi bakagira ibibazo. Iyi mbwa Sheo ngo igomba kuba umukwe kandi ikanahabwa icyubahiro nk'icy'umugabo mu rugo rwe. Ku munsi w'ubukwe yaje inatwaye mu modoka nziza nk'uko abandi bageni hafi ya bose babikorerwa. Iyi rubebe yatahuwe mu gasozi na se w'umukobwa, ubwo nivugira ko abakurambere baba aribo bababwiye ko bagomba gukora ibishoboka byose bagategura ubu bukwe, akanongeraho ko gushyingira imbwa ariyo nzira yonyine yo gutsirika imyaka n'imikoshi. Gusa ariko nanone bizera ko nyuma yo gushyingira umukobwa imbwa, ikitwa umwakose wamubarizwaga uzahita utumuka mu gihe runaka, ubwo nawe akaba yakwemererwa gushakana n'umusore. Ibinyamakuru byo muri iki gihugu cy'Ubuhinde bivuga ko uyu mukobwa yakoze ubukwe n'iyo mbwa biturutse ku nama yahawe n'umujyanama mu byaro ho wiwabahaye hitwa Jawukande. Uyu mukobwa kandi ngo anivugira ko gukora ubukwe n'imbwa bitamunejeje, ariko ngo bizamufasha guhindura amateka y'ubuzima bwe. Ngayo nguko ibyaro bebe yashyingiye umukobwa ukiri muto w'isugi kandi w'uburanga. Ni agatangaza rwose. Reka dukomereze ku nkuru y'umusore wateje imirwano ikaze ubwo yageraga haberaga umuhango wo gusaba no gukwa umukobwa yarihiye amashuri ya kaminuza amubeshya ko azamubera umugore. Anayi Gibutibua, uyu niwe musore wo muri Nigeria watangije imirwano karabutaka, ibyari ibirori n'umunsi w'ibyishimo bihindura induru gusa. Bwanayi Gibu ngo akigera hari hateguriye ibirori yasesekaranye umujinya w'umuranduranzuzi, niko guhita yadukira ibyasanze byose aramenagura, byiganjemo ibyo kurya n'ibinyobwa byose byari bukoreshwe muri ibyo birori. Yaje guhagarikwa n'abasore b'ibigango bitabajwe, kuko ngo iyo bakomeza kumurebera nta na kimwe cyari buharukuke. Uyu musore abajijwe ikiri kubimutera, nk'uko yabitangarije ikinyamakuru Nigerian News gikorera muri Nigeria, yasubije agira ati: "Ibi byose ni kubiterwa n'agahinda gakabije natewe n'uwahoze ari umukunzi wanjye, twari tumaranye imyaka irenga 7, na muri iyi amashuri kaminuza arayisoza neza, ni ibintu byamenze cyane kuko namutakaje arenga miliyoni 7. Yewe mubishatse mwabaza n'ababyeyi be kuko nabo barabizi neza, naramwambitse ndamugaburira ngerekaho no kumurihira amashuri kuko numvaga ari buzitwa mama w'abana banjye." Hagati aho ubwo habaga imivundagurano, uyu mukobwa witwa Nakuru Esther we yahisemo guhita ahunga atinya ko yaza kuhakomerekera, kuko iby'uyu musore yakoraga byose yashakaga kwibonana nawe. Uyu mukobwa binavuga ko yateguye ubukwe mu ibanga rihambaye cyane, ku buryo kugeza kuri uwo munsi nyamusore we ngo yibwiraga ko akiri mu rukundo n'iyi nkumi. Ikiganiro n'utuntu n'utundi mutegurirwa kandi mukagezwaho nanjye Nsabimana Louis Bertrand. Reka dukomereze muri Kenya, aho indirimbo Jerusalem yagize ikigahangayikisha abatari bake, ahanini bitewe n'ubwamamare bwayo bwanaherekejwe no gukundwa bidasanzwe, maze ibyo bigatuma abantu batabasha kwirinda coronavirus. Jerusalem ni indirimbo yakunzwe cyane, ikaba yarasohotse mu mwaka w'2019. Niyo muri South Africa, iri no mu rurimi rwabo rw'Ikizuru, yamamaye cyane mu gihe COVID-19 yari guca ibintu muri Kenya. Mutai Kagwe, uyu niwe wari minisitiri w'ubuzima muri Kenya muri iyo minsi, by'iyo ndirimbo nayo yagize icyo abivugaho mu magambo ye make ati: "Numvise hari n'umucezo mushya ugezweho cyane mu tubari, buruku ya Jerusalem igiyemo rwose mwagerageza mukayiceza ariko munahana intera." Ni indirimbo abanyakenya bose babyinaga ivumbi rigatumuka, inkweto nazo zigahengama, iyo bagakunda no kuyibyina banarushanwa ahubwo.
ku buryo mu cyumweru cyari bukurikireho abadepite ba Kenya nabo bari bari guteganya gusohora amashusho yabo bari guceza uwo mudiho wayo udasanzwe Jerusalem. Indirimbo yibagizaga abanyakenya ibya COVID-19 ubundi bakayibyina bugwatira nta na kimwe bitayeho, nyamara mu iyo minsi icyorezo cya corona cyendaga kubirenza. Reka tunyarukire mu Budage, aho umugabo w'imyaka 31 y'amavuko yasinye ko atazongera kwambara imyambaro ya kigabo. Ibyo byose ngo ni ukugira ngo ahangane n'abantu bafite imyumvire ifutamye ku bijyanye n'imyambarire. Mark Bryan ni umugabo wubatse w'abana batatu, uyu amaze imyaka irenga ine yambara imyambaro ya kigore. Ni umunyamerika wibera mu Budage, we ubwe yivugira ko yikundira kwambara amajipo, udukanzu ndetse n'inkweto ndende bamwe bakunda kwita shingamunono. Uyu ngo yatangiye ubwo yari ari muri kaminuza, gusa ngo muri icyo gihe abantu benshi ntibari bamushyigikiye, harimo n'umukobwa bakundanaga. Mark, ubu abantu benshi bamaze kumumenyera ndetse n'amafoto ye menshi asigaye asangiza abakunzi be bamukurikiranya ku mbuga nkoranyambaga akoresha. Iyo myambaro nakwita nk'aho ari iy'umugore we, ni nayo asohokana aho agiye hose. Ahakorera ho bamaze kubimenyera, abatungurwa n'abamubona mu nzira ndetse ngo n'umugore waramushyigikiye. Dusimbukire muri Cote d'Ivoire, mu mujyi mukuru wa Abidjan. Aha naho mu minsi mike ishize yari ari kuvugwa inkuru yamamaye cyane. Iyi nawe ushobora kuba yarayumviseho cyangwa ukaba yarabonye imwe mu mafoto yayo. Iyo yagarukaga ku mukobwa ufite imiterere n'ikibuno bitangaje, uyu yashavuje abagabo benshi ubwo yagaragaraga mu muhanda agenda ashakisha abamugurira ibyo yari yavanye mu rugo abitwaye ku mutwe. Aka kari akabase gato gato kari kuzuyemo ibyo yagendaga agurisha, muri make yari umuzunguzayi. Kubera imiterere ye, uyu mukobwa wakunze kugaragara acuruza ubunyobwa, abagabo benshi bakunze kumuhagarika ndetse bigatuma banamuteza imbere kubera uburyo ateye, ukabona ko ibyo binabashimishije ahubwo. Bene abo bakamugura mu by'ukuri nta na gahunda bari bafite. Ibi ni ibintu byatunguye abantu benshi kubona umukobwa mwiza ufite imiterere nk'iyo arimo agenda acuruza mu muhanda utuntu tw'uducogocogo. Ari nayo mpamvu abantu benshi bamubonaga bagatungurwa, nawe yabaga yizengurukira ahantu hatandukanye higanjemo ahateranira abantu benshi. Mu by'ukuri imiterere yari itangaje, bamwe baranamuhigiye bose bashaka kumwegukana. Reka ikiganiro cyacu cy'uyu munsi utuntu n'utundi tugisoreze muri Mexico, aho Musley Queen wari mu bakunzwe cyane kuri Instagram yitabye Imana bitunguranye ubwo yari avuye kwiyongeresha ikibuno ashaka gukuba kabiri cya Kim Kardashian. Abo bombi bazwi cyane nk'abanyamideli. Jocelyn Kano, ku myaka ya 29 y'amavuko, yapfuye ubwo yari amaze kwiyongeresha ikibuno, aho yari afite intego yo gukuba kabiri ikibuno cya Kim Kardashian. Nk'uko ibinyamakuru nka Daily Mail na New York Post byabitangaje, urwo rupfu rwe rwababaje abantu benshi cyane cyane biganjemo inshuti ze. Uyu nyakwigendera yakurikiranwaga n'abasaga miliyoni 16 ku rukuta rwe rwa Instagram. Ubundi ngo yari asanzwe akunda kwijyanya na Kim Kardashian kubera kugira ikibuno gikundwa cyane kandi kikanakurura abagabo. Mu minsi ye ya nyuma yari yagiye no kucyongeresha mu gihugu cya Colombia, ariko ibi ntibyamuhire kuko akiva yahise atangira kumererwa nabi ubwo yasubiraga iwabo muri Mexico. Abaganga bo bemeje ko kubera uburyo yari yibagishije ashaka kongeresha ingano y'ikibuno cye, ibyo byatumye ibinure biba byinshi ndetse n'umubiri we ukiyongera bikabije, bikaba ari byo byatumye aturika imwe mu mitsi ye y'umubiri agahita ashira mu mwuka. Plastic surgery, uburyo bwo kwibagisha ugamije kongeresha bimwe mu bice by'umubiri wawe, cyane cyane amabere n'ibibuno. Ibi biraharawe cyane, ariko ndakwibutsa wowe ubikoresha cyangwa se unabiteganya, wa muntu we harimo ingorane nyinshi ndetse zibyara n'urupfu. Kuko benshi babongereye bimwe muri ibi bice, bituma ibinure biba byinshi mu mubiri, hakaba n'igihe bigiye ku gice cy'ubwonko ari nabyo kenshi bituma uwabikoze ashobora gupfa. Ubushakashatsi bwo bugaragaza ko umuntu umwe muri batatu biyongeresheje ikibuno we yapfuye ari nacyo azize. Ni umubare munini ku buryo nawe ushobora kubigenderamo da. Iki kiganiro ni utuntu n'utundi mwateguriwe kandi mukagezwaho nanjye Nsabimana Louis Bertrand. Tukaba tuzakomeza no kubana no mu bindi biganiro byinshi kandi byiza turi kubategurira. Ndabashishikariza gukora subscribe ku batarayikora kugira ngo mutazacikwa n'ibyiza byinshi tuzabagezaho kuri iyi channel w'Icyerekezo TV. Ndabibutsa kandi nanone kutwandikira hasi muri comment mutubwira uko iki kiganiro mwacyakiriye, muduha n'ibitekerezo ku bindi mwifuza ko twazabateguriraho ubutaha. Ntimwibagirwe like na share, ni inkunga yanyu ikomeye. Nge ni Nsabimana Louis Bertrand, Imana ibarinde.